ye mwitiriho gusa beautiful girl sexy one kwako ni bomba nukutasi ubushize wanahise ndakwitegereza ndatekereza nise uyu mwari w'ubwiza n'ubonye guca wari gutuza ariko nakwibuka amagambo mbwira uryamye mu gituza nkacisha make amasezerano akampumuriza uwo munsi wigiriye umwiza ashira turi mu rwacu yo musaza GP uzi ko ndamufite aba afite ubusa byo ndabihamye kuko ndabizi kabisa umwiza umwiza nagenze heshi forever.